Noneho ibya Aga Promoter na Miki wari inshoreke ya Regis bikomeje kurira urundi rwego na ndetse binatera indi ntera, aho bari gukina akububyara mu mazi, bikubita bakina udukino twa shushusheri. Kandi baravuze ngo ni ababyara, ariko mu Kinyarwanda baravuga ngo ababyara barabyarana, basanga ariko tuntu bari kugerageza. Ariko abenshi bagize bati barimo baragerageza utuntu twa Titi na Nyambo, ngo kubera ko Titi yazanye besto, uyu nawe ngo ni Aga Promoter, ngo ashobora kuba yazanye akantu k'ububyara, kandi birengagije yuko tubizi ko ababyara babyarana. Uyu wariya gapapu Regis rero nawe akomeje kubica bigacika, nubwo benshi bavugaga yuko Regis yari yarahenze Miki, nubwo yamwurije stage akamuvana hasi akamugeza hejuru, akaba atangiye gukina utundi dukino. Aga Promoter barimo baramushishikariza gushimira Regis kubera ko ariwe wamutunganyirije chéri, akagira ibiceri, akaba ari kumujyana ku mazi, nawe bakaba bari gukina ububyara mu maso ya Regis, bamurisha akantu. Regis nawe ari nako akomeza kubifiringa. Ibi ni ibijyanye na saga ya Regis n'umugore we, ariko umugore wa Regis akaba yarahise amukwepa. Ibi bintu ntabwo bisanzwe, kuba wategura umuntu yamara kugera hejuru. Biri nka bya bindi twumvaga kera, iyo warihiriraga umukobwa amashuri, yamara kurangiza amashuri agahita akwereka igihandure. Regis nawe nibyo bamukoreye, kuko gufata umuntu ukamuforoma, ukamukura kuri zero zero, ukamuzamura ukamugeza ku rwego rwo guhembwa miliyoni mu kwezi, Eh? Nawe baramwemeje, nta kundi nyine. Ubwo ni uko nguko, si urw'umwe, ni ay'abagabo. So uyu mukobwa rero yahise yigira kuri uwo mugabo ngo ni Aga Promoter, ngo uzi gukubita cyane ikijyanye n'akabariro, ngo uyu ngo ni Aga Promoter, ngo arasobanukiwe bye cyane cyane ko Regis byari byaramunaniye. So uyu ngo ni Aga Promoter rero, bakaba barajijije bakina utuntu ngo ni mubyara we, ngo ni ibiki, ariko n'ubundi ni ibisanzwe, ababyara barabyarana, mu Kinyarwanda turabizi, ababyara barabyarana. So ubwo rero mu ijoro ryakeye nibwo bagiye kuri pisine bakina utuntu rwose, utuntu abantu benshi batwibazaho se mubyara we ni uku byagenze. Bakoze utuntu abantu benshi batwibazaho kuri pisine, bagira utuntu n'utundi, bavuga n'uwarebaga wese yahitaga avuga ati hano harimo akantu. So Regis rero yamaze kwerekwa igihandure yavuyemo, Aga Promoter yinjiramo akubita ibintu, abisasanura, abishyira ku rundi rwego, dore yuko ibintu bijyanye n'abantu cyangwa n'abagore batari gukubita, batari kunogereza ibijyanye n'utubariro. Murabibona namwe ukuntu bimeze, mwabonye Jack uko byagenze kubera kutanoza ibijyanye n'akabariro, na Miki uko byagenze nawe kubera kutanoza akabariro. Ubu rero hari n'abandi benshi tugiye kujya tubona ngo batandukana n'abagabo kubera kutanoza ibijyanye n'akabariro. Se wa mugani wa Yaka, wa mugani, mwa bagore mwe muragira ngo tuzabagwe mu maguru, tuzabagwe mu maguru? Iyo umuntu umuhaye ibiryo arya ibyo ashoboye, ibindi agasigaza. Ubwo ni uko nyine kabaye.